aho neza mwese bakunzi ba Balance Drive TV, reka mbasuze mbifuriza kugubwa neza mwese aho muri. Nanone rero mugiye kubana na Aurore Antoinette Niyonkuru. Muri ubu buzima duhura n'ibibazo byinshi, tugahura n'ibyiza byinshi, ariko muri ibyo byose tugahora twifuza yuko ibyiza ari byo byatubaho kenshi. Ariko ndagira ngo nkubwire ko ibibi byose byakubaho, menya yuko buri kintu cyose kikubaho muri ubu buzima kibaho ku bw'impamvu. Hari impamvu ishobora kuba ari impamvu nziza cyangwa ari impamvu mbi kikubayo, ariko muri ibyo byose uko byakubaho byose, uko byabimeze kose, menya yuko nta kintu kibaho ku bw'impanuka, ahubwo byose bibaho ku bw'impamvu. Rero nta na rimwe Imana izigera yemera yuko ibintu bitugeraho ku bw'umugambi mubi gusa, ahubwo yaba ibibi nabyo izemera yuko bitugeraho kubera ko hari impamvu. Hari isomo wenda ibishaka yuko twigira muri icyo kibazo tugezemo, cyangwa ishaka yuko icyo kibazo turimo kidusiga turi abantu beza kuko twari tumeze mbere tutarakigeramo. Rero ibintu byose biba ku bw'impamvu. Niwicara ukareba neza ugasubiza inyuma ku bintu byagiye bikubaho, ibyo ari byo byose, yaba ubuzima bubi wahuyemo, yaba inzara wahuye nayo, yaba ubukene, yaba ibibazo bitandukanye, uzabona yuko buri kintu cyose cyagiye kibaho kubera impamvu. Rero ni kenshi twicara tukivovotera mbese ubuzima turimo, kandi mu by'ukuri twakabaye dutekereza tute se ni iyihe mpamvu turimo twivovotera ubuzima. Kuko usanga akenshi urabwivovotera ariko ukibagiza yuko hari umuntu uri kwa muganga wabuze mbese n'iminota ingahe yo kuba yakoroherwa kugira ngo yumve agaruye akabaraga mu mubiri we. Abasenga yifuza kugira ubuzima nk'ubwo bwawe, ubuzima butarimo kurwara, akifuza yuko yabaho aguwe neza afite ubuzima nk'ubw'abandi, yifuza kubaho agenda nk'abandi atirwa aryamye ku gitanda nk'icyo kwa muganga. Rero mbere yo kwivuvuza tujye tubanze dutekereze no ku bandi, ahubwo tujye dushimira ibyinshi Imana iba yaraduhaye, kuko kuba ufite ubwo buzima nubwo butaburamo ibibazo ariko urabufite, uracyariho, ufite ubuzima, urahumeka, ntabwo urwaye. Rero ibyo wakabaye ubishimira Imana. Aho kwivovotera ibintu byinshi mu buzima, tugende twivovota tuvuga yuko atari byo byakabaye bitubaho, ahubwo twakabaye tugerwaho n'ibyiza. Kuko akenshi dukora cyane kugira ngo tubashe kureba yuko twagera kure twifuza kugera, tukagera ku ntego twifuza kugeraho, tukagera mbese ku bintu bihambaye twifuza yuko ubuzima bwacu bwaba burimo, kuko hari ubuzima buri wese aba yifuza kubamo, aba abona ari bwo bumukwiriye. Ariko rero nanone nubwo wagerwaho n'ibyo bibi, ukagerwaho n'ibyo bibazo, ntabwo ari byiza yuko ubyivumbuye, ahubwo wakabaye wibaza uti se yakomeza uku nubwo ndi mu bibazo ariko ndacyafite umwuka ndahumeka, hari abamaze gupfa ariko ndacyafite ubuzima bwiza ntabwo ndwaye, hari abari kwa muganga bamaze imyaka n'imyaka barabuze uburyo bava mu bitaro, barabuze uburyo mbese indwara zabo zarabacanze, hamwe n'ababarwaza bageraho nabo bakitutumba bakaba babasiga, bati igisubizo tubona ni uko bazapfa bakabareka bakigendera, bagasigara mbese barwaye ariko mbese barwaye ni nk'aho baba barwajwe n'Imana. Rero ni byiza yuko kwitotomba tubireka, ahubwo tugashimira ibyo dufite, yaba bike yaba byinshi byose tukabishimira yuko twe turabifite. Ariko hari uwifuza no kugira n'ibyo wowe wivovotera yuko ufite. Rimwe na rimwe ugasanga umuntu arivovota ati mfite inkweto mbi, nta nkweto mfite, inkweto zose zirashaje, ariko akirengagiza yuko hari umuntu hariya
udafite n'ibirenge byo gushyira no muri izo nkweto utotombera ngo nimbi utotombera ngo zirashaje akibagiza yuko hari umuntu wabuze uko abigenza rimwe na rimwe nanone tukivuvutera yuko ngo tugiye kurya ibiryo bibishye ahangaha abantu benshi dukunda kubyivovotera ibiryo birabishye kuko tubona yuko mbese atari byo dushaka ariko mbere yo kubyivovotera ibiryo birabishye ese ujye utekereza yuko hari umuntu waburaye cyangwa wabwiriwe cyangwa udafite na duke two kurya cyangwa udafite n'ibyo ngibyo wita ko bibishye ese ujye utekereza yuko mbere yo kwivovotera yuko ufite abana mbese abana b'ibigoryinga abana batatekereza abana babaswa wirwa buri gihe uvuga uti aba bana afite ubundi nabakuye he bameze batya ko njye ukuntu meze nta byara abana bameze batya ujya utekereza ko mu ukuri kubyivovotera hari umuntu wabuze n'uwo mwana witwa ni umuswa ngo ni ikigoryi ngo ntacyo azimarira hari umuntu wamubuze rero ni byiza yuko twiga gushimira ibyo dufite ugasanga umuntu arimo arivovota ngo afite akazi kabi ngo araruhangarananirwa ngo ibintu byose ngo biramurushya ngo ntazi ngo uburyo azabigenza ngo abone akazi keza mbese ngo kamuhemba amafaranga menshi ariko akirengagiza yuko hari wa wundi wabuze akazi yabuze n'uwo mbese yakorera aka kazi wenda ngo abe yamumesera abe yamuhingira ngo abe yamuha nayo 500 ariko ugasanga wowe uri muri vovo tuvuga yuko akazi kakurambiye ariko ntutekereze yuko hari n'abakabuze nyamara wowe wagiriwe umugisha wo kukagira ni kenshi rero twivovota tuvuga yuko turi mu buzima bubi tukivovotera mbese ibintu byinshi nyamara tukirengagiza yuko dufite umugisha n'umugisha kuba nibyo wita ko ari biki ubifite n'umugisha kuba waba uri mu kibazo ariko uracyafite ubuzima uracyahumeka mu gihe uba ugihumeka ibintu byose byashoboka ibintu byose wabasha kubihindura niba ubona ibi bintu bitagenda nk'uko ubishaka ugomba guhindura ugashaka ukundi wabigenza kugira ngo bibashe kugenda nk'uko ubishaka ariko nanone utabanje kwivovota kuko kwivovota buriya ntacyo bikemura kugaya ibyo ufite uvuga uti ibi bintu ntabwo binkwiriye ntabwo ari byo ahubwo dukwiriye gushimira Imana na bike dufite kuko buriya mu gushimira tuba turimo dukurura mbese dukurura ibyiza byinshi byaba mu buzima bwacu kuko nudashimira na bike ufite ibindi se bizaza ari byo kumara iki bizaza bigehe rero ni byiza yuko shimira ibyo ufite kandi umenye yuko ibintu byose mu buzima bwawe bibaho kubera impamvu yaba ibyiza yaba ibibi byose bigomba kutubaho kuko ni ubuzima nyine ubuzima bugomba kubamo ibyiza bukabamo n'ibibi kuko hari igihe umuntu aza akagusanga wenda wamubwira yuko uri mu bibazo umuntu akaba yakubwira ati ihangane utuze byose bibaho kubw'impamvu rimwe na rimwe twe tubifata nk'aho ari ukutwirataho cyangwa mbese adahaye agaciro ibibazo turimo ariko ni ukuri jya umenya yuko abakubwije ukuri ko muri iyi si nta na rimwe tuzigera tuyibonamo ibyo twebwe dushaka kuyibonamo kuko iyi si irimo ibyiza irimo ibibi ikazamo imbogamizi ikazamo ingorane n'ibibazo byinshi tutatekereza yuko byatubaho rero ni byiza yuko twiga gushimira ibyo dufite kandi buriya buri uko ubyutse buri uko ugiye kuryama banza gushimira ibyo ufite muri byinshi washimira harimo kuba ugifite umwuka mu byo washimira harimo kuba ugifite ubuzima ntabwo urwaye ariko abandi bararwaye mu byo ushimira ugomba gushimira yuko ufite abana
kuko hari abantu na n'ubu bagitegereje yuko bazabona umwana bamuze. Ubyushimira ushimira yuko ubyutse uri amahoro ubasha kugenda. Kuko hari uwabyutse ubundi mwanya yisanga yakoze impanuka acitse igice kimwe cy'umubiri. Rero ni byiza yuko twiga gushimira. Shimira yuko ubasha kubona ibyo kurya. Nubwo uko byaba bimeze kose, icyupfa ni ukubasha kubirya ukumva inzara irashize. Aho kwivuvumata mbese ugerageza kwitutumanga, uvuga yuko ibyo biryo bibishye. Hari uwabibuze. Ushimira Imana yuko rero yabashije kubikubashisha, ukaba wabashije kubibona, ukaba wabonye iryo funguro mu gihe abandi baribuze. Aho kwitutumanga uvuga yuko mbese ahantu uri hatakubereye kuharara ni habi ibintu byinshi. Tujye dutekereza yuko hari abantu baraye mu muhanda, hari abantu baraye hariya ahantu mbese batabasha no kwica ngo babashe mbese ko bakumva batekanye, barara mu biraro, barara mu muhanda, ariko bararyama bagasinzira. Ese wowe ni iki kikubuza kuba wasinzira ukarara ureba ngo ndi mu nzu mbi, ngo ndi ahantu habi, ngo meze nabi? Rimwe na rimwe turabikora tukirengagiza yuko kuba twe tubifite ni umugisha. Ariko nanone nidukomeza kubyitotombera, ese byaba byiza twumva dukwiye yumva Imana yazabiduhite kandi tugayana bike dufite? Byiza yuko twiga gushimira, tugashimira ubuzima dufite, tugashimira ibyose Imana yaduhaye kugira ngo ibashe no kutwongerera ibindi. Kuko ibintu byose bibaho kubw'impamvu, hari igihe ibintu bikubaho ariko bigutegurira ibyiza uzahura nabyo mu minsi iri imbere.